Aristide twishimiye ko twakiri hano mu rugo iwawe. Ntabwo biba byoroshye iyo uvuye ku kazi kuza mu rugo ugahita ujya mu myitozo banza bitajya bikorohera. Ntabwo byoroha ariko ni ikintu uba waramenyereye warakoze gahunda yawe ugeraho ukabimenyera. Ubu bigenza gute duhe nk'ishusho y'ukuntu icyumweru cyawe kiba giteye kujya mu kazi kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu wenda muri weekend uraruhuka ukanabifatanya no gukora imyitozo muri Patriot rimwe na rimwe n'ikipe y'igihugu ikaguhamagara ibyo bintu bigenza gute bishobora gute? Navuga ko birabanza bikagutonda bitewe n'akazi ukora ariko ubu ngubu navuga ko nshima Imana yuko nkora akazi kanyemera gukora n'imyitozo. Ubundi ntangira akazi saa 9:30 nkakarangiza saa 11:30. Patriot dukora imyitozo saa 12. Akenshi navuga ko ari nk'iminsi byibuze 4 muri 5 mu cyumweru cyangwa se 5. Ariko kubera ko dusiga dukina match ku wa gatanu urumva akenshi ni guhera ku wa mbere kugeza ku wa kane. Rero inshuro nyinshi mva hano mfite wenda n'igikapu kirimo imyenda n'inkweto ibikoresho mbega byo kugira ngo mpite nkomereza mu myitozo cyangwa se wenda rimwe na rimwe nkaca hano ari ku nzira kugira natakaza umwanya. Dutanya imyitozo saa 12 iminota 30 akenshi mba nageze ku kibuga. Of course wabyumvye ushobora kumva ko biri exhaustive cyangwa se bikunaniza ko byasa byose kwirwa mu kazi ukava mu myitozo ukaryama ukaza kongera kubyuka cya gitondo ujya mu kazi ubona akanya ko kuruka ryari? Navuga ko muri weekend usibye ko ku kazi urumva navuga ko umuntu aba yakoresheje umutwe cyane n'ubundi nyuma y'akazi ubukeneye kuruhura umutwe. Noneho imyitozo ye ni ukoresha imbaraga kuruta ukoresha mu mutwe cyane. Nubwo nyine basket navuga ko n'indi mikino ugomba gukoresha umutwe ariko mu buryo buruhura ntabwo ari kimwe n'akazi. Ariko muri weekend dukina nko ku wa gatanu cyangwa se ku wa gatandatu cyese iyo bigeze muri playoffs niho dukina imikino irenze nk'umwe cyangwa 2. Ariko ubundi weekend navuga ko mba afite umwanya cyane cyane nko ku cyumweru usanga ku cyumweru ku wa gatandatu se nta match dufite uraryama ndaruhuka. Kuruhuka si no kuryama gusa kuko uriya amasaha waryamye nijoro amasaha 8 7 waruhutse wenda no kumanywa bitewe na gahunda zindi kuko urumva ntago ari akazi gusa ngira inshuti ngira abavandimwe hari n'utundi wenda tugahunda ushobora gukora ariko bikagufasha kuruhuka. Hanyuma Aristide uyu munsi tugishimiye kukwakira muri half time show mu gace kahariwe umustar w'icyumweru. Ariko uyu munsi ntago Aristide uri umustar w'icyumweru gusa uri n'umustar navuga ni muri basketball. Izina Aristide ntabwo ari bwo bwa mbere turyumvishe ni izina tumaze imyaka twumva ku bantu bakumva ku bantu bamaze iminsi bakumva ku bantu bamaze imyaka bakumva. Mu magambo make Aristide ni muntu ki? Aristide yatangiye gukina basket niki cyamuteye gukunda uyu mukino wa basket yabaye indahinyuka muri uyu mukino? Navuga ko wenda sinzi ni Aristide nitwa Mugabo Aristide abenshi wenda bazi nk'izina rimwe cyangwa bazi irindi cyangwa bazi yose. Natangiye gukina kera niga nko mu wa mbere secondaire nko muri 2009 gutyo 2. Ubundi ntabwo navuga ngo ni iki cyanteye gukina basket ni kwa kundi abana benshi twakuze dukina football noneho ukagera nko ku ishuri ukabona umukino mushyashya ukavuga ati reka ngerageze. Natangiye muri primaire muri secondaire mu wa mbere secondaire havuga ku mukino ukabona ni ibintu by'ibitangaza gufata umupira ukawujugunya hari ureshya nka gutya byabaga binagoye icyo gihe ubona ari ibintu no kugeza ukabona ni nakure cyane ukabona ni kure cyane nko muri metero nk'esheshatu ukagenda ubona nyine kubera amatsiko ukavuga se ni gute umuntu ajugunyamo hariya ukabona bamwe baranyuza mu maguru ukabona n'utuntu navuga tw'udukoryo tudasanzwe kuko nta n'ahandi wenda navuga nk'icyo gihe narabubonye nko kuri televiziyo nabonaga football basket ntabwo nayibonaga cyane. Mutangiye gutyo
mu wa mbere ngeze mu wa kabiri nibwo noneho natangiye kubona abantu noneho bayinyigisha. Najya muri vacances nkahura n'abandi babandutaho biga mu bigo nyine nko mu maseminari za Kristo hehe bo wawutangiye nyine banduta urumva ko nyine nkazajya mbona ukuntu bakina nkumva ni nanjye ndashaka gukina nkabo kuko football yo none ni n'ikindi kintu cyamotivaga nuko mu rugo duturanye na University y'Ibutare. Noneho football ikibuga cyabaga kuri stade Kamena ni guhaza urumva iyo distance irimo yaguca intege urumva ntabwo kugeza muri kaminuza ntabwo uzajya ubwira umubyeyi buri gihe umubyeyi akenshi abayumva ugiye no kurumba ntabwo abarishwa nimba kuko ugiye gukina mu gitondo buri munsi ntabwo uzajya umubwira ngo mpa amafaranga ntege buri munsi ariko basket yo ni minota 5 kuva mu rugo nkahita ngenda nkakina bigenda binyatira ngenda nkukina kuva muri tronc-commun superieur noneho football ngera ndayireka burundu ko na football narayikinaga abantu bakambwira ati wabishobora kuki utayikina kinaga ko nko kuwe mwanya nakinaga imyanya myinshi none natangiye nkina gatatu nza kuyivaho kuko nakundaga gukina nzamuka njya kuri 6 nkina 8 nkina ni 10 ikibuga cyose waragikina ariko cyane 6 n'8 ya ngibyo uko niko wakuze ukunda uko nakuze muri sport ngeze nko mu wa 4 secondaire nigaga intendezi urebye basket nari ngiye no kuyivamo burundu kubera abayobozi barambwiraga kuki utaza gukina football ko bagenzi baba batubwiye ko uyibashije animatere kankoresha inama ndamunanira ndamubwira urabona nta godio mfite n'iki arambwira ati ngwino ufate godio mbura ukuntu bikwepa nkazajya nkwepa nkajya muri basket abibwira directeur arambwira ati aside kuki udafasha abandi kandi bakubwiye ko ukina neza ndamubwira ariko na basket urabona nta mutoza dufite ni ngerageza kubafasha ati nta kibazo niba wazajya muri tize rimwe kabiri nta kintu byaba bitwaye ariko urumva umuyobozi ntago yaguhatira akabona ntago mbyumva neza aza kureba match ya basket abona wenda niyo nkina cyane kuruta cyangwa se niyo wiyumvamo cyane ageraho aranyora ambwa ati yewe ikomereza basket football nyireka gutyo burundu basket tu focusinga ngiye muri basket noneho football ndanayibagirwa hagati aho nakine na za handball imikino yose nageragezaga wari umutete ariko ni kwa kundi bawumvuga ati kuko nakinaga basket bakambwira ati ngwino na handball wayibasha umuntu basket nkayikina dukina match nsinda nk'ibitego 3 ariko nkabona ntago ari umukino uri kwisangamo volley nabonaga ura umukino wa contact ucenga umuntu ni wowe wabashaka ni wowe wari ubona isa hanyuma champion yawe ndibuka uyitangira gukina mu champion watangiye ukina muri Rusizi yes hari mu mwaka wa 2007 gutyo binakangaye ni nk'imyaka 10 maze uje muri champion y'u Rwanda wikina kuva Rusizi kugeza uyu munsi uri muri Patriote ubwa mbere ukina muri champion w'umukinnyi ukina muri champion uvuye mu ishuri ndateka wanakinaga uvuye ku ishuri rimwe na rimwe kiragiye wumva gumeze gute umunsi wa mbere wambara umwambaro wa Rusizi cyangwa se umunsi wa mbere ukina nk'umukinnyi muri champion navuga ko ntago ububyiyumvisha umva gusa ko biba byatangiye bigenda bizamuka wakinnye amarushanwa interscolaire wakinnye habaga igikombe cy'imiyoborere myiza tugagikina bakaturekirita tukagenda gukina muri weekend uba wumva byuze utangiye kugenda utera intambwe ariko gukina championnat wakinnye n'abakinnyi bo muri Espoir urumva kuko za Marine hehe usibye ko cyagiye twakinaga championnat bayo yaraciyemo ibice 2 ndakeka cyagiye twari turi kumwe na Espoir na UGB cyagiye yitwaga twaga UGB sinibuke indi zina ariko ni UGB na Cercle B habaga yitwa Cercle B ubungu ntabwo kibaho nizo ngizo championnat ntabwo yari NINL urumva guhura n'abakinnyi
wafataga nk'icyitegererezo nka Elongi nakuze ndeba mbona namujyanye na ba Kobe mbona ibintu akora bidasanzwe atera amadenke ntaranabona undi muntu ayatera nyuma nkazaza kuyabona kuri televiziyo noneho mukajya gukina uri kontre ye numvaga nyine ari ibintu birenze bishimishije biramotiva wumva nyine ari indoto zabaye impamo. Ni indoto zabaye impamo uyu munsi n'ibihe bintu bitatumva byagufashije kuva kuri urwo rwego rwo kureba Ilongi ukavuga ati ndi gukina n'umuyidore wanjye kugeza uyu munsi noneho Aristide umaze kuba idore w'abandi. Navuga ko uko ugenda utera ikirenge kimwe niko wifuza no gutera ikindi. Imbuno umunsi nakinanye na Ilongi nkahura na Valerie nkahura na Albert bita Dr abantu benshi bazi muri Espoir no muri INR noneho utangira kuvuga noneho reka nkine nkabo cyangwa se ndenzeho bikagenda gutyo ugahura na Babarame ugahura na ba Blaise ugahura na ba Bura wowe uje nyine bagufata nk'umupeti ariko nagiye ngira Imana wenda abantu bambonagamo uko mbikunda cyane bakagenda banyankuraje bakambwira ati kora iki nanjye nkumva ko bishoboka bakagenda bamwe bavamo kubera wenda akazi kubera imyaka none ukavuga reka mfatireho nanjye nkine kuri rwa rwego ukabona baragwamaga muri equipe nationale niza ntambwe nakubwiraga ugenda uzamuka none ukagera aho wumva ko umaze kwibona wo nk'umukinnyi none wowe hari style yawe ushaka gukinamo hari uburyo ushaka gutwara mu mukino bashaka kuba wowe yandi byo kuvuga ngo reka nyine nka Everson kame nka Kobe ubishyira ku ruhande umaze kwibona ukavuga nyine kubona identité yawe ukavuga noneho ngiye gukina gutya ukagenda wiyevalua buri munsi ukavuga uno munsi wenda narase nk'amashuti 5 uno munsi reka nyatsinde ugashaka nyine guhora hari ikindi kintu wiyongeraho niko bigenda biza abana bato bakura bakureba bakagenda ni ikintu ntago wavuga ngo ubu bifite muri gahunda cyangwa ni ikintu uba warakuze utekereza bigenda biza kuko uba warakunze umukino ugashyiramo ingufu zawe ugashyiramo umutima wawe byose bigenda biza. Hanyuma muri iyi myaka nk'icumi navuga ngo bishize ni nk'abaye batoza batatu wakoranye nabo wabanye nabo wabonye bagize icyo bagufasha muri kariyeri yawe. Navuga uwo bamenyere ku izina rya Coach Rasta yitwa Migo Prosper aba muri Amerika. Coach Vech yadutoje muri equipe nationale kuba mbere wenda nge nagiye muri equipe nationale muri junior niwe nagiye muri junior ariko yarananyirukanye icyo gihe muri 2008 ujya muri junior njya muri junior noneho nyuma aza kongera kumpamagara muri national senior muri 2011 yarakwirukanye muri junior 2000 ni cyo kwirukanye niba na urana ninga kwa kundi baba bashaka kugabanya twadusigamo turi nka 15 ariko none aravuga ati mushute umuntu buri muntu abare tubimeze nk'abarushanwa gushuta noneho akazajya tubarira aravuga ati wowe washose zingahe ndamubwira aravuga ati mwebwe mwambeshye aranyirukana ariko nago ni kwa kundi nyine umutoza arashaka kugabanya yabuze nyine ahera icyo gihe abantu nyine bakumva ntibanabyumva ariko ndabyakira 2011 yahita guhamagara muri senior na 2009 barampamagara ariko icyo gihe urumva ubutaragera kuri urwo rwego ariko bakaguhamagara icyo gihe bahamagaraga nyine preselection abantu benshi turakora nk'ukwezi nanone barongera baragabanya icyo gihe rero numvaga rwose bagire vuba banatugabanya kuko twari benshi ubona nyine mutahira gukora amadrills n'iki nkavuga igihe cyane ntabwo kiragera ariko 2011 noneho aravuga ati uyu mwaka ugomba kujyamo yaranantukaga cyane nyine ariko ntabwo gushyiraho pressure bibanza kunkora mu mutwe nkavuga se
uyu muzungu arashaka wiki nimba kandi arimo kugufasha wowe ariko bigera igihe ndavuga se kuki ari njye yibandaho ndavuga reka mifate nyine muri côté positive wenda bizagira akamaro 2010 nubwo bwa mbere yamvugisha personnel marambwa ati turi muri zone 5 i Burundi arambwa ati ejo wakinnye neza ugomba kugenda ukosora mbwira udukosa nkosora numva ni nkuko wakoma nk'ijuru riri kuguyeho umuntu utarajyaga mvugisha nyuma y'ikibuga none aramvugisha numva birandenze agwaye icyizere undi nabwa coach Arsene coach Arsene yadutoje muri Espoir na ubira ni umwaka ryarya 2011 2012 numva kuko na 2009 hanyuma Aristide hari ikintu kimwe abantu bakunze kwibaza iyi mukino wa basket umukino wa volley umukino y'amaboko kenshi na kenshi usanga abayikina ntabwo bibabeshaho uko byagakwiye nkuko babyifuza sibye ko bishobora kubafungurira inzira mu buzima bundi bwo hanze bikababeshaho iki kintu wahuye nacyo uyu munsi ariko ntikigiye kikuvana mu kibuga bigenda gute ku buryo uba uri gukina umukino ntukubeshejeho ntugire icyo uguha ariko still ugakomeza ukawukina navuga ko ikintu cya mbere buriya ikintu kiba cyakuzanye mu mukino ntabwo ari ugushaka amaramuko ikintu kiba cyakuzanye aba ari imbaraga zigukurura ari rwo rwa rukundo nyine tuvuga rw'umukino ufitemo passion ukumva ugomba gukina uriya mukino noneho muri basket buriya buri mukino uba ufite identite yawo basket volley iyo mikino y'amaboko ni imikino yagiye ikurira mu mashuri kuruta uko wenda na football cyangwa se iyindi mikino ni imikino yagiye ikurira mu mashuri igenda ikuriramo ni ukuvuga ngo uca muri iyo nzira ni ukuvuga ngo ntabwo ari ajya akuriye muri business yo hanze ikuriye mu mashuri ugomba ikintu cya mbere wenda usibye ubu ngubu ariko kugira ngo uhure na basket nuko wabaga wagiye mu kigo wagiye kwiga cyangwa byituraniye wenda ikigo by'abihaye Imana cyane byabaga atari n'ibigo byinshi cyane wagiye ku ishuri utangiye kuyikina nka faso ya recreation atari kuvuga ngo nukubi amashuri araza bwa mbere sport ari ya kabiri noneho nurangiza secondaire ujye muri university usange mu mukino ukinire ikipe ya university wigaho wenda utakomeza university ukaba wenda cyangwa se ukiga muri university libre university afite ikipe nibwo uzakina mu yandi makipe nka PL Espoir nabo bakurihire kuko bakuze muri iyo cadre nabo barashaka ko nyuma ya basket uzagira ikindi kintu uzaba wenda umuntu runaka bakurihire wige ukora gutyo niyo nzira twabisanze mu twese nabo ngabo tuvuga barabaye idole bacu wasangaga ari umuntu uri kwiga muri kaminuza urumva gushaka kumwigana 100% mukagendera nayo muri uwo mujyo muri iyo ritme hanyuma umuntu ashobora guhita yibaza Aristide ukiri kuri icyo kibazo uyu munsi umaze imyaka 10 wikina ntabwo wabuvanyemo amafaranga menshi cyane ariko na make wabuvanyemo hari icyo amaze kukugezaho kifatika navuga ko umuntu ntabwo akina abarango nakwema iki ariko buri ikintu cya mbere ni nicyo wungukiramo in terms of abantu connection kuko nk'abantu nk'iyo wenda mba ntakinaga basket nk'abantu nzi ubungubu cyangwa se babantu ushobora gusaba service cyangwa se niyo famille nini ntago mba mbafite ikindi navuga ko uko ugenda uzamuka muri no minsi noneho amafaranga atangiye kugenda za gake muri equipe nationale ntago najya wenda mvuge ngo nakwima iki ariko uko byagenda kose hari icyo naba nagiye nkora muri basket cyagiye kinteza intambwe mu buzima nakwishimira hari ibyo nagiye nkuramo bitari byinshi cyane ariko kuri njye numva
bitari bibi numva ndi satisfait nibihe n'urugero gakeya kugira ngo inspire n'abakiri bato navuga ko twebwe biratandukanye n'iki gihe navuga ko hari nk'amakipe yashobora guhemba n'umukinnyi 500,000 akiyishyura ishuri mbere wenda ubari nko kukwishyura Minerval ukabona niya Jean de Poche ku buryo mu rugo nabo ukuyeho izo charge uriga urabona na Jean de Poche ntubwira mu rugo ati mu mafaranga wenda nkene amatike nkene kugura sirabisi nkene kugura imyenda urabizi nyine bezo z'umujene nkene wenda nko gusohokana n'inshuti zanjye ibyo ni utuntu dutoya ariko ugiye nko muri equipe nationale babahaye nk'amafaranga ushobora no kuza no mu rugo ugasanga hari nk'ikibazo runaka ukaba wagikemura ibintu nk'ibyo ngibyo nk'ubwo nshuro ya mbere wibuka afashe amafaranga menshi muri basket ni nka ryari yarangaye menshi bwa mbere menshi bwa mbere bya sesi nka 30,000 cyangwa 15 icyo gihe uri muri Rusizi cyangwa ni niga intendezi nyine bya bindi imikino yabaga bita imiyoborere myiza twagiye tujya gukina ndikuva ari nk'Rusizi nakiniye Nyamasheke baduha nk'umukino umwe baduhaye nka 15,000 icyo gihe wumvaga ari akayabo urumva 15,000 biga muri interna nta kindi kintu yakoresha ni ukujyana n'abashuti bawe mukamara nk'icyumweru baguriye amata keki uba wabaye umuntu ukomeye ugeze mu kipe y'igihugu mu ikipe y'igihugu ho kera batangaga amafaranga menshi si nk'ubu ngubu ubu ngubu biratandukanye kubera ko hari polisi yaje ibintu byose bijya ku murongo mbere byaterwaga na tuna mugiye gukina na minisiteri byari bitandukanye ariko byose kuko ntabwo amafaranga ari cyo kintu iba ariyo ntumbero ya mbere ariko ntawanga amafaranga aho ngaho twaba tubeshye hanyuma dusoza wamwiraga gato reaction umaze igihe kinini muri uyu mukino umaze n'igihe kinini muri equipe y'igihugu ejo bundi hagiye hanze urutonde rw'abakinnyi 16 bazitabira cyangwa se bazakora imyitozo yo kwitegura Afrobasket ubu noneho bavuga ngo u Rwanda uyu munsi turimo turabona rukinisha abanyarwanda hafi ya mwese ruratanga icyizere ki muri imikino ya Afrobasket iri imbere ubu ngubu navuga ko ngiye kintu mvuga ni kimwe buri gihe icyo kibazo ntabwo ari wowe wenda ukimbajije cyangwa se ubwa mbere tugiye kwitegura irushanwa runaka ubundi siporo input cyangwa se ingufu ushyira mu myiteguro ni nazo rezita uzabona mu irushanwa ubwo ngo uko tuzitegura muri iki gihe gisigaye wenda cy'ukwezi n'ibyumweru bibiri tuvuge nk'ukwezi niwo musaruro uzaba mu irushanwa ubwo ngo wenda nk'umuntu ashaka kubyumva kumva wenda akagira ngo nta cyizere mfite oya icyizere nk'umukinnyi ndagifite ariko nuko ngo equipe ni umukinnyi ku mukinnyi ariko noneho hakaba no gushyira hamwe izo mbaraga buri muntu wese afite icyo cyizere cyangwa imyumvire buri muntu wese afite ngo rero uburyo tuzashyiramo imbaraga abatoza federation karite na quantité by'imyitozo nibyo bizadetermina umusaruro tuzagira bivuga ngo nidukora imyiteguro myiza tuzagira umusaruro mwiza kandi ni ibintu bishoboka nge kubganye mfite icyizere yuko abakinnyi dufite si babi ikizaba bikinyuranyo nuko twiteguye nuko nandi makipe yiteguye kuko harimo batangiye nka zangura zigukina abinuza mu Bushinwa Tunisia yaratangiriye muri Europe urumva izo nizo difference najya ngo nk'urugero rw'ukuntu
kwitegura imyiteguro. Natwe rero tugomba kugira icyo dukora. Uyu munsi harimo murakinisha home based players cyangwa se local based players, abakinnyi bo mu gihugu imbere. Winjiye muri ekipe y'igihugu igihe yakinishaga abandi baturutse hanze bajyaga baterwa bavuga ngo ni kontineri. Ubona ari irihe tandukaniro hagati y'ayo makipe yombi kuko wagize amahirwe yo kuyabamo? Ayo makipe aratandukanye cyane. Navuga ko nko muri 2011 ni njye nari muto muri ekipe, njye wari unagiyemo bwa mbere kuva nko muri 2007 ko baranserezaga nyine bakavuga ngo nyine ubwo ikintu cyose ni njye gutwara, nyine umuntu wese ashaka gutuma fetingi wenda hano nyine turuzanye, ariko nta kintu byari bintwaye. Urumva byonyine nari nishimye kuba ngiye muri ekipe kuko numvaga ari igitangaza. Habaga harimo abakinnyi bo mu gihugu nka batatu, urumva muri batatu rero mu bantu nk'ijana bakina muri shampiyona byabaga bitangaje. Ikintu bitandukanyeho bigabanya competition muri equipe nationale cyangwa se n'umukinnyi ujya muri equipe nationale bikamubera inzira ya bugufi. Kuko urumva njye nahamagaye muri 2009 njya muri 2011, mu gihe ubu ngubu umuntu ahamagarwa uwo mwaka ugasanga itajyemo. Si ikintu kibi, ntabwo wa blaming umukinnyi. Icyari cyiza nuko ngo niba bazanye nk'abantu 10 tugakorana imyitozo, njye mbashaka kugira ndebe niveau yanjye ndiho nka kompeta nawe ugasanga nyuma y'ukwezi niveau yanjye niba yarira ahangaha turenda kwegerana wari ahangaha nanjye ndahangaha. Mu gihe ubu ngubu usanga ni generation imwe nta wa muntu uvuye hanze utanga competition. Ubu ngubu umuntu tureba nk'abakinnyi bashyashya bavuga Kenny, ko tubona we ari hejuru kuko babaga ari benshi, natwe turi benshi. Bazari nk'abakeni nk'icumi rero baje, habaga ari nk'abakeni batatu, abamurenze babiri, abari munsi ye nabo bakiri hejuru yawe. Bigabanya iyo competition. Gusa nanone ikindi cyiza nuko byahaye chance abana b'Abanyarwanda kuko harimo babaga batari Abanyarwanda bari naturalize wenda, usibye ko muri basket byemewe bawemerewe abanaturalize babiri. Njyewe ntago navuga ngo burundu baveho, ariko ari nkanjye uyobora nka federation, ahubwo ikibazo kiba ari ukuzana wa munaturalize udashoboye. Zana abakinnyi babiri bakora difference kabisa, babandi uvuga ati kuri iyi poste nta muntu ne kubona, mbega wa muntu nundi mwana azamwigiraho akamuzamukiraho akamukuriraho. Byatumye nyine habamo icyo ikinyuranyo, ariko nanone byatumye Abanyarwanda baboneka, bituma Abanyarwanda baboneka. Nk'ubu ngubu hari n'abana bona bafite batanga icyizere, ahubwo ikibazo na encadrement yabo ku buryo bitabwaho, imyitozo bakoreshwa, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ubundi ntabwo ari bibi, nubwo nyine urumva muri icyo gihe byaradufashaga n'abakinnyi. Ubu ngubu nabwo bagakwiye gufata iyi avantage nimba wabonye chance yo kugira ngo hajyemo Abanyarwanda bose 100%, nta munaturalize urimo, wagaguye guprofita nk'umukinnyi. Abatoza noneho bikaba akazi kabo kugira ngo bazamure urwego rw'abakinnyi. Aristide wakoze cyane kunyakira mu rugo iwawe, ubwo amahirwe masa mu gihe kiri imbere. Murakoze cyane. Yaba muri ekipe y'igihugu ndetse na Patriot. Murakoze cyane.